Bahaye ikaze mu mwese mukurikiye iyi video kuri CS Technics. Nkuko mubibona imbere yanjye mfite imashini iri mu bwoko bwa HP. Nagize ikibazo cya Windows nkoresha, nakoreshaga Windows 10. Dania iza kugira ikibazo sinabasha no kuyaccessinga ngo imashini yanjye ibashe kuzamuka nyikoreshe activities zanjye zisanzwe. So muri video ndagira ngo dukurikirane neza steps by steps. Yes, ndabereka neza buryo ki ushobora kwestara imashini yawe ukoresheje flash disk cyangwa se bootable device iyo ariyo yose, then ugashyiraho window ukabasha gukoresha imashini yawe neza nta nkomyi rwose. Bo nkuko mubibona yari ubundangije kwestara, then reka dutangire steps tudatinze. Ku nkubitiro ikintu mbanza gukora kureba niba mbere yuko njya kwestara imashini yanjye, ndareba niba mfite umuriro muri battery y'imashini yanjye ya laptop cyangwa se mudasobwa bitewe n'ururimi urabyumvamo. Mbone noneho kureba niba koko mu by'ukuri mfite bootable device cyangwa se flash iriho window. Nkuko mubibona muri video, imashini yanjye nayatsaga ikanyereka ngo please install an operating system on your hard disk. Yes, iki ni ikibazo rwose kuko imashini ntiyakwaka idafite operating system. Bivuze ngo urabanza ushyiraho operating system ariyo iri kuri iyi flash mubona, nindangiza kuyishyiraho nyivanya kuri flash nyikopiye kuri hard disk yanjye cyangwa se ku bubiko bw'imashini yanjye, imashini noneho nibwo irajya yakora neza akazi kayo kuko nta mashini n'imwe ishobora gukora idafite operating system. Ikintu nkora ni ugukanda control nkashikora ncomekamo flash mbere ya byose, then nkakora restart. Then ikintu nkora nkurikiza ni uko mba nzi boot key y'imashini yanjye. Ubwoko bwa HP dukoresha F9, diriya buto rya F9. Iyo ncometse imashini yanjye nyikoreye restart, nibwo njya nakanda rya buto rya F9 nkarigumishaho mpaka igihe hazamukiye boot menu, icyo bita boot menu. Uyu tubibona nta ngorane zirimo, ugikanda ukikora restart ugakora F9 hataza ngo loading boot menu, then nkakanda enter. Namara gukanda enter hakanyereka guhitamo aho nshaka gukura window, nkahitamo Toshiba cyangwa se iriya Toshiba nibwo bwoko bwa flash mfite, nyitamo USB, mpitamo USB device cyangwa se USB kuri USB port kuko ariho mba nashyize flash iriho window, niho mpitamo cyangwa se nkahitamo SD mu gihe nakoresheje CD. Ngiye kubera ko nakoresheje USB cyangwa se flash kuri nacometse kuri uriya mwanya wa USB, nahisemo USB. Noneho bahita banyereka n'ubwoko bwa flash yanjye aribwo Toshiba. Ndategereza hahita hazamo logo ya window, ndategereza ikazamuka. Ubwo ngubwo hano iyo bimeze gutya bavuga ko ibiri kubootinga cyangwa se ibiri gutangira inzira zo kwestara. So ndategereza muri yona ko iri kurodinga yangira ngo irarangiye. Ikintu bahita banzanira ni window cyangwa se language ndimi buze gukoresha cyangwa se iyo window urashaka kuyestara mu ruhe rurimi rukoroheye. Bo nta ngorane rwose zirimo, icyo nkora ni ugukora install, nkakora next, nkakora install. Ategereza ndagira ngo mbabwire yuko ibi bintu rwose ntago biba bigoye, ntago ari ngombwa kujya gutanga amafaranga ngo bakwestarire. Murabibona ko hano mfite ama window menshi kuri flash yanjye, mfiteho 7, mfiteho window 8, mfiteho window 10 Pro. Yes, ndahitamo window 10 Pro ariko iri STD cyangwa se standard, noneho bit 64 ngira ngo muri kubibona bit 64 kubera ko imashini yanjye ifite ubushobozi bwo kwakira bit 64. Yes, ndakora next, nyite na nkora accept the recent terms, then nkore next. Hano bari kunyereka ese urashaka gukoresha online cyangwa se custom without online.
install Windows offline. Yes, nikora kuri offline data nija kuri part twita partition part. Muri partition part niho tugabanyirizamo disk yacu. Disk yacu tukayigabagabanyamo ibyumba bigiye bitandukanye. Kintu nkora no guselectinga icyumba kimwe nshaka, then narangiza nkagiformata nkabona ndabanza nkaformata nkakimaraho ibintu byari biriho nkabona kugisiba kugira ngo niba hari na virus ziri kuri hard disk yanjye mbashe kuba nazisiba zikajyana n'ibyari birimo nkashyiramo operating system nshyashya nziza yizewe. So ngira ngo muri kubibona ntago bigoye rwose, cyo nkora ni uguformata, ngenda selectinga ko nshaka nkaformata nkagaformata nkahita nkora delete cyangwa se nkagasiba. Ngira ngo na nkomyi rwose irimo nta n'ibintu bigoranye, ahubwo icyangombwa ni ugusobanukirwa neza n'inzira urimo uracamo. Yes, ngira ngo uri kubibona ndi gukora format nkabona gukora delete kugira ngo hard disk yanjye sigare ari ya yindi yuzuye neza nta byumba bindi biriho. Yes, iyo ndangije mbonye hasigaye icyumba kimwe si ngombwa kwirirwa ukora niyo rwose uhita ukora next, iyo irabyikorera mu kwesitara. Ngira ngo muri kubibona ni gigabyte 465 bivuze ngo hari kurengaho ya system reserved, hari system reserved space cyangwa se turi atu gigabyte duke turi gusigara kugira ngo byuzuze 5GB cyangwa se gigabyte 500 za hard disk yanjye mfite. Kintu nkora ni ugukora next igahita itangira kwesitara. Ubu iyi section niyo iri kwesitaramo copying Windows files. Iyo ni step ya mbere yavivutse yarangiye. Noneho getting file ready for installation 26%. Bivuze aha niho imashini iyo requestara, hano iyi step ya kabiri ikunda gutinda cyane, ntabwo twabyinuba no gutegereza umwanya munini, gusa niko bigenda iyo requestara urategereza ntabwo urambirwa. So tukira aho ndabivutsa izi ni video cyangwa se ni education purpose, ni for education purpose, mu buryo bwo kwedukatinga ikintu umuntu atazi ashobora kunyarukira kuri CS Technics YouTube channel yacu yoroshye kugeraho kuri YouTube. Bo ukareba tutorial nyinshi zijyanye n'ikoranabuhanga, tugenda dutanga udutricks twinshi mu buzima, usanga igikoresho cyawe cyapfuye ariko cyangwa se cyagize akantu gatoya ariko kubera ko utazi kugakemura ugahita wirukira ku mutekinisiye. Mbere yuko ubanza kujya ku mutekinisiye, banza urebe ese iki gikoresho cyanjye ni bwoko ki. Uze kuri CS Technics turagufasha, niho washaka ibisubizo byawe. Tukiraho rero ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo tujye dukurikirana video zacu neza kandi mu buryo bwizewe byihuse vuba vuba. Kiraho video itwa ubona ngo na updatinze, nashyizeho video ukamenya, ugashaka kumenya ngo iyo video ni iyihe, ese iravuga iki, arashaka kutwigisha iki cyangwa se arashaka kuduha ubuhe bumenyi muri iyi video. Nongera mbibutsa ko iyi channel videos agamije kwigisha cyangwa se guhugura abantu. Dukomeze rero installation yacu. Urabona imashini yanjye ihita ikora icyo bita restart cyangwa se irazimye ikongera ikaka. Uruko kuzimya ikongera ikaka twebwe nta mpungenge tugira, twe turabyihorera byo bikikora paka tugategereza window ibiri kujyaho buriya ngira ngo uko bibona getting ready. Imashini yacu iri twavuga ko ni nko kuba refreshed. Yes, icyo gihe ariko flash disk yanjye ibikiriho, urabona ikoze restart. Ndagenda mpande kuri inter, then yongere ikore restart, irodinga kuriya irimo irodinga. Then ikore restart nyitegereze nta kibazo. Ndakwibutsa ko wakora like, share,
ugasharinga no kubandi inshuti y'abavandimwe. So dukomeze hano hari bari kwereka igihugu ushaka gukoreramo ni United States ni Rwanda na Ruri Maria. Bo ururimi keyboard urabasha gukoresha ni Icyongereza ni US United States. Ushatse wayishyira kuri internet gusa ibyiza nuko wakonekta wakomeza udashyize kuri internet hano ni amazina ibindi byose ni next skip. Nshyizemo HP kuko ariyo mashini yanjye mfite kugira ngo bitangora then ndakora skip cyangwa se next then ngende ngora next uramona irazamutse hi we are getting everything ready yes this might take several minutes yes ibi birafata iminota ntuzimye imashini yawe don't turn off your PC muri icyo gihe rero icyo nkora ni ukuvanamo flash kuko Windows iba yarangije kujyayo ibindi byose biba bisigaye ni ukwestaramo ama features cyangwa se kuri ya tuba tubona layout y'imashini yacu ngira ngo muri kubona ntabwo bigoye rwose ufite imashini yawe mu rugo ikazanamo kiriya kibazo ngo missing operating system ngo nta operating system iri kuri hard disk yawe cyangwa se ububiko bw'imashini yawe ngira ngo ntiwakwirwa rwose wirukanyira ku mutekensiye almost there yes imashini yanjye murabibona ko izamutse wow it's wonderful iyi video rwose zirafashije ndakeka ntabwo umuntu utazi kwestara ntabwo zongera kuvuga ngo ntabwo nzi kwestara imashini yanjye ngo reka njye gushaka umuntu ubinkorera kandi nanjye ubwanjye nabyikorera mu gihe kitarenze iminota 12 y'iyi video. Ndabashimiye mwese mwari mukurikiranye iyi video kuri channel yacu yitwa CS Technics mbararikira no kuzakurikira video yacu y'ubutaha. Mwakoze cyane.